akabanga k'urukundo. Mbaye kaza mu kiganiro ganza cy'umunsi kuri M250 TV, mukabanga k'urukundo episode ya 9. Ngende Marie Pierre Wineza, mbaye kaza. Amakosa ukora tumutereta bakagutera indobo. Hari amakosa menshi ajya akundwa gukorwa n'abasore iyo barimo kwaka ubushuti ariko ntibabimenye. Nyamara mu gihe wabimenye ntabwo washobora kukwangira. Niba rero wifuza gusaba ubushuti bikaguhira, gerageza kwirinda amakosa ngiye kukubwira. Ikosa rya mbere, ugomba kwirinda kugaragaza kutifitiye icyizere imbere y'usaba ubushuti. Mu gihe urimo uvugisha cyangwa se uganiriza umukobwa wumva ko yakubera inshuti, gerageza umwereke ko wifitiye icyizere, kuko abakobwa bose bakunda abasore bigirira icyizere. Umuvugisha wisanzuye kandi ucisha make, kuko n'umuvugisha wikomeje kumukanga ntacyo azakumarira. Ariko n'umwisanzuraho kandi ugacisha make, azakwisanzuraho akubwire byinshi wifuza kumumenyaho, ariyo nzira yo kukwemerera ubushuti. Ikosa rya kabiri, irindi kosa ryo guhubuka umubwira ibigambo byinshi n'imitoma itagira ingano. Bakunze kugira ibigambo byinshi ndetse bakanabivanga n'imitoma igihe bitari ngombwa. Akenshi rero abahungu bakora ibibagira ngo nibwo bari bukurura abakobwa, ariko siko biri, kuko biba bigaragaza ko ibyo bintu uvuga uhubutse bitagufasheho, bityo akabona ko udakomeye mu byo uvuga. Ikosa rya gatatu, irinde kuba wamuhagarara iruhande cyangwa se ukamutegereza igihe kinini igihe ari kumwe na bagenzi be, abakobwa b'inshuti ze. Iri ni ikosa rikomeye kandi rikunda gukorwa n'abahungu benshi, ukabona umukobwa ari kumwe na bagenzi be bakeneye kwiganira utuntu twabo, nawe kuko wumva wamuhora iruhande ntubaha akanya ngo biganirire. Ibi rero bibangamira abakobwa batari bake, aho baba babona ko atari ikinyabufura cy'umuntu wifuza ko yakubera inshuti. Mibutse ko yari M250 TV, ikiganiro ni Ruganze, turi mu kabanga k'urukundo episode ya 9. Hano turi kurebera hamwe amakosa atuma utereta bakagutera indobo. Ikosa rya kane, irindi kosa ryo gusaba nimero cyangwa se kubaza andi makuru wifuza kumenya ku mukobwa, ngo hanyuma nurangiza uhite ujya kuvugisha undi mukobwa, na wa wundi wifuza ko yakubera inshuti agihara kureba. Ibi rero ni bibi cyane, kuko bituma wa mukobwa yatabona ko nta gahunda ugira kandi ukunda abakobwa benshi. Mu gihe rero maze kumwaka nimero ya telefone, hitugenda, niba hari na gahunda wari ufitanye n'abandi bakobwa hafi aho uburetse ubikora ariko yagiye, naho ubundi biguha isura itari nziza imbere ye, hakaba n'ubwo ushobora kuza kumuhamagara ntakwitabe, kuko nta gihe cyo guta ku muhungu nk'uwo afite. Ikosa rya gatanu ari naryo tugiye gusorezaho muri iki kiganiro, wikora ikosa ryo kwiyemera imbere ye cyangwa se ngo umwereke ko uri umuntu ukomeye. Usanga abasore benshi bibwira ko nibatiyemera ngo bivuge ibigwi, abakobwa batari bubemere, ariko burya siko biri. Itondere ko buri imbere y'umuntu wifuza kwaka ubushuti ngo utangire kumubwira uko ukomeye, amafaranga ufite, akazi ukora, inzu ubamo, ubwoko bw'imodoka utunze cyangwa se n'undi mutungo wawe, kuko iba abakobwa benshi bifuza gukunda no gukundwa urukundo nyakuri atari byo baba bifuza kumenya ku ikubitiro. Ahubwo jya ugerageza kuba uriwe, ibindi byose nubwo waba ubifite nk'ako kazi keza n'imodoka azaba bimenya, kuko ntibigura urukundo cyangwa se ngo bibe byatuma gukunda. Kandi niyo waba utanabifite, irinde kwiyerekana uko utari, icyo usabwa ni ukumwereka ukuri akagukundira uwo uriwe, ntagukundira ibyo ufite. Nubwo akenshi usanga abantu benshi bibwira ko abakobwa bakunda abasore bafite ibintu, ariko burya siko biri, ababibakundira ntago baba bafite urukundo, kuko n'ikizabikwereka nuko yabigukundiye bikageraho bigashira ahita kwanga. In M250 TV, iki ni ikiganiro Ruganze, twari mu kabanga k'urukundo episode ya 9. Niba wagakunze kura like, ntiwibagirwe kandi subscribe niba utarayikora, kugira ngo tujye tubasha kubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ngende Marie Pierre Wineza, ndabakunda cyane.